Aramka Matse Kya Matare Hirova. Soit c'est qui on connaît Aramka. Madame Bigo, Juliette, from the French Embassy. As we, right now, another round of applause for the same number, the same team, the same player, number 122, Tegels Lennart. Hano kuma televiziyo atandukanye turi muri Tour du Rwanda iyi ni performance ya Pink Jungle Platini ngira ngo poste yawe ya mbere iri muzo washyize hanze niyo gushima koje banki yongeye kuguha microphone nyuma y'igihe kirekire wari umaze udahagarara imbere y'abantu nubwo atari benshi ariko imbere y'abake wabyakiriye gute narishimye na amahirwe yarabonetse ku muhanzi nyarwanda of course ni byiza gushishikariza abantu ibyiza bya banki kandi ni byiza byinshi cyane rwose ariko by'umwihariko nari nkumbuye gutaramira abantu ntago mbabona benshi mu muhanda ariko nibura bica no kuri televiziyo zabo bakabireba bica ku gihe.com abantu bakabireba so biranshimisha ko nongeye gutaramira abantu kuko nizo nzozi za buri muhanzi wese. Nyuma yo gutangira kariyeri solo navuga ko iki kiri mu biraka bya mbere ukoze nk'umuhanzi wigenga bivuze iki kuri urwo rugendo watangiye? Uko bivuze si icya mbere ko kiri mu bya mbere bivuze yuko mba mbonye ibihembo by'akazi maze iminsi nkora bivuze yuko abanye nkingi cyangwa abikorera ku giti cyabo bafitiye icyizere muzika nyarwanda muri rusange yo gushobora kumbona ndi kuri stage njyenyine na wenda n'ababyinnyi banjye ariko bifite icyo bisobanuye ku ishusho rusange y'umuziki w'abanyarwanda ko abantu bikorera ibigo nk'ibi ngibi bikomeye bitugirira icyizere twebwe nk'abahanzi kuko hari ubutumwa dushobora gutambutsa bukagera kuri benshi. By'umwihariko approche yo kuba Koje Bank ariwe yaturanyije mu bandi bahanzi benshi hari ikintu gikomeye babivuze birumvikana na singiye kubeshya ngo babitekereje bate naba mbeshya ariko nzi yuko gusa ari ishema ku muziki kuba ikigo gikomeye nka Koje Bank cyaratekereje mu kwifashisha umuziki muri mu kumenyekanisha ibikorwa byabo cyane cyane muri Tour du Rwanda bitewe n'ingamba zafashwe zo kwirinda Covid abantu baragabonutse nibyo bisa nk'aho habayeho shift yo kuva kuri ya physical concerts bijya nka online feedback ubundi ziri kugenda zibizi abantu babyakira bate posting ifoto bakongera ati turagukumbuye iyo abatwari tugize amahirwe urabona hano hari abantu umwe bangaye baragenda bari parpiller ariko barifuza ko buzuye hano imbere yacu turimo turasimbukana turimo turataramana birumvikana ntabwo byoroshye ku muziki ariko nanone mu bundi nibwo buryo bwonyine buhari ya pi proje ufite mu minsi iri imbere muri muziki nizihe ngiye kuvuga na Sara ariko reka tuve muri Tour du Rwanda nzongera nkwereke babu wariwe tugana ku musozo message yihariye noneho ku bakunzi bawe mu buryo bw'umwihariko ariko no ku baturarwanda n'abakiriya ba Koje Bank ku bakunzi b'umuziki wanjye mfite ibikorwa byinshi navuze ngo ngiye kuvugana na Sara kubera ko nzi ko ari byiza byinshi bakunzi bange mwitegure nk'uko mubizi ndi umunyadushya ubuhanzi bwanjye bushingiye ku guhanga udushya ukubudasa iryo jambo perezida aherutse kuvuga ati sinzi impamvu mutakirikoresha cyane ndabibuke mfite ubudasa nzabubereka mu minsi iri imbere ariko ku bakiriya ba Koje Bank mu by'ukuri ibanki ishyigikiye umuhanzi wanyu w'umunyarwanda ni gute mwebwe mutayikunda ni banki ifite ibikorwa byinshi byiza ifite amakonti meza ifite inguzanyo nziza mu buryo kandi bworoheye
icyo usabwa wewe no gufungura konti hanyuma ugahitamo ibyo ushaka. Naho ubundi ibyo ushaka byo banki nka Cogebanque irabigufitiye hano.